Iyo bavuze ibirayi abantu benshi bahita bumva imvange cyangwa se bakumva amafiriti cyangwa se bakumva ibirayi bitogosheje. Uko wabirya kose ibirayi iyo ukibyumva umuntu abivuze uhita ubyumva nk'ibiryo nyine byo kurya. Uyu munsi rero ndashaka kubwira ko ibirayi buriya ntabwo ari ukubirya gusa, ushobora no kubikoramo umutobe, kandi umutobe ukawunywa ukakugirira akamaro kanini cyane, yaba ku ruhu, ku mubiri wacu inyuma, ndetse ukaba ari n'umutobe mwiza cyane mu kuvura igifu nk'uko ngiye kubibabwira. Uyu mutobe w'ibirayi rero ukungahaye ku ntungamubiri zitandukanye, ukungahaye kuri vitamine C, urimo potassium, urimo vitamine B zitandukanye, urimo calcium, urimo phosphore, urimo umuringa, urimo butare, urimo soufre n'izindi ntungamubiri zigiye zitandukanye. Akenshi ujya wumva iyo tuvuze ku biribwa tuvuga ko intungamubiri usanga mu biribwa byinshi ziboneka mu bishishwa. Abenshi tubanza guhata tukajugunya, nyamara ugasanga ari byo bikungahayemo intungamubiri. Niba ushaka kubona intungamubiri zose ziri mu kirayi uko zakabaye nta n'imwe utakaje, kirye ukinyoyemo umutobe. Nibwo buryo bwiza bwo kurya ikirayi, intungamubiri zose zikirimo ukazibona, kubera ko uyu mutobe uzana kugirira akamaro karenze k'ibirayi bitetse. Impamvu ya mbere, uyu mutobe uri mu bintu bya mbere bizakongerera ingufu binyuze mu masukari y'umwimerere aboneka mu birayi. Habonekamo na thiamine cyangwa se vitamine B1, ikaba irimo ku buryo buhagije, ikaba ifasha umubiri gushwanyaguza ibinyasukari ukabihinduramo ingufu umubiri ukoresha. Niba rero ushaka kugira ingufu, umutobe w'ibirayi ni ikinyobwa cy'ingenzi wakoresha. Niba ushaka kwirinda gusaza, ubushakashatsi butandukanye bwagaragaje ko umutobe w'ibirayi ufite ubushobozi bwo gutuma uruhu ruhehera, rutohagira, rugira itoto kandi ntirugire iminkanyari. Ntabwo ari ibi gusa, kubera ko umutobe w'ibirayi unafasha kurwanya ibimeze nk'uburozi bishobora gutuma uruhu rubyimbagana, kandi ukanarurinda indwara ziterwa na za mikrobe, bityo ukagira uruhu rumeze neza n'umubiri uhumeka neza. Kunywa umutobe w'ibirayi bizagufasha mu kugira igogorwa rikozwe neza. Mu birayi habonekamo amido cyangwa se starch. Ibi rero nibyo bituma biba ibinyamafufu, ikaba rero ituma igogorwa rigenda neza, kandi bikarinda kugira constipation cyangwa se impatwe no kugugarara, cyangwa se kwa kundi urya ukumva watumbye, wazanye ibyuka mu nda, ntumeze neza, ukumva mbese wagira ngo wikoreye nk'umusozi ku nda yawe. Niba rero ushaka kurya ukamererwa neza, umutobe w'ibirayi ni umutobe mwiza wo kunywa, ukakurinda ibyo bibazo byose byo kugugarara mu nda no kumva utameze neza mu gifu cyawe cyangwa se mu nda yawe. Ku bantu barwara igifu rero, umutobe w'ibirayi ni umutobe mwiza cyane ku bantu bafite ibisebe mu gifu, kubera ko uyu mutobe ukoreshwa n'abantu benshi barwaye igifu, aho bavanga ibirayi n'amashu byose ari bibisi. Iyo ubivanze bivamo umuti mwiza ushobora gukora ukajya uwunywa, ukagufasha guhangana n'indwara zitandukanye zo mu gifu. Ibi rero biterwa n'uko uyu mutobe urwanya acide, kubera ko uyu mutobe ufite pH ya base iri hejuru ya 7. Kunywa rero utararya bituma ukora ikimeze nka bariyeri irinda igifu, bikagabanya rero kuribwa, kandi bigatuma ahangiritse hagenda hisana gahoro gahoro. Niba ufite rero acide nyinshi mu gifu, niba ufite ibisebe mu gifu, umutobe w'ibirayi ni umutobe mwiza wagufasha kandi ukagira ubuzima bwiza. Ikindi rero nababwiye ko uyu mutobe ufasha mu kongerera ingufu umubiri. Ntabwo ari ibyo gusa, kubera ko umutobe w'ibirayi ukungahaye kuri vitamine C, ikaba ifasha cyane mu kongerera ingufu ubudahangarwa bw'umubiri. Iyi rero ituma hakorwa insoro zera nyinshi, bityo rero ubudahangarwa bukazamuka. Kandi muri uyu mutobe w'ibirayi twabonye ko habonekamo imyunyungugu itandukanye, ikaba nayo ifasha mu kurwanya indwara zitandukanye za karande. Niba ushaka kugira umutima ukora neza, umutobe w'ibirayi ndawukurangiye nk'umuti, kubera ko mu karahure k'uyu mutobe habonekamo potassium ingana na 50% y'iyo umuntu akenera ku munsi. Kunywa rero mu gitondo bizatuma amaraso atembera neza, bituma imiyoboro y'amaraso yawe ifunguka, bizakurinda rero indwara zinyuranye z'umutima, ndetse bikurinde na stroke. Ikindi rero, niba ufite ibisebe, uyu mutobe ni mwiza cyane kubera ko uzagufasha mu gutuma ibisebe bikira vuba, biturutse kuri ya vitamine C iboneka mu birayi, ikabituma rero hakorwa collagen ihagije, bityo rero bigafasha gukira ibisebe vuba nyuma yo gukomereka cyangwa se kugira ikindi kibazo cyatuma uzana ibisebe. Ikindi rero, uyu mutobe uzagufasha mu gusohora imyanda mu mwijima, kubera ko uyu mutobe ufasha umwijima n'agasabo k'indurwe mu mikorere yabyo mu gusukura umubiri, aho bifasha gusohora imyanda n'uburozi, bityo rero umwijima wawe ugakora neza, ndetse n'umubiri wawe ntugire ibibazo uhura nabyo
byaba bishingiye ku mwijima cyangwa se ku gasabo k'indurwe. Ikindi nasorezaho nuko niba ushaka kugira ubuzima bwiza, ushaka kugira imisemburo iri ku murongo, kunywa uyu mutobe ku buryo buhoraho bifasha mu kuzamura igipimo cy'imisemburo igenga ibijyanye n'imyororokere ndetse n'imisemburo irwanya stress, ukabaho ufite ubuzima bwiza byaba mu bijyanye no kororoka ndetse ufite n'ubuzima bwiza budafite stress. Mu gukora uyu mutobe rero w'ibirayi ukeneye ibirayi bibiri binini, ugakenera n'ibibabi bibiri by'amashu. Turabigenza ute rero? Urafata bya birayi byawe binini ubironge neza ku buryo umwanda wose ushiraho, utabihase, nongere mbisubiremo, utabihase, ubironge neza mu mazi ya mbere, amazi ya kabiri, aya gatatu, bike neza bishireho umwanda. Nurangiza unoboremo amaso, ukuremo amaso kubera ko ari amaso hari ukuntu aba arura, hari ukuntu aba atameze neza, ntabwo ari amaso uyakeneye, uyakuremo ariko ntubihate. Nurangiza ukatemo udusate dutoya udushyire mu kamashini kawe kari bubisye, ashaka ari blender, ashaka ari mixer, icyo ufite ubasha kubisya. Nurangiza usukemo ibikombe bibiri by'amazi, cyangwa se niba ufite cya gikombe kimwe kinini gipima mililitiro 500 aba ari cyo upimisha amazi, usukemo. Nurangiza ubisye hagati y'iminota 2 n'itatu, ubundi uyungurure neza ukuremo umutobe wawe. Aho ni igihe ushaka ibirayi byonyine, umutobe w'ibirayi wonyine. Hari n'uburyo noneho ukora ukawuvangamo nisha. Icyo gihe ushyiramo bya bibabi bibiri by'ishu navuze, urabikata ukabikatiramo, ukabivanga na bya birayi ukabisya biri kumwe. Warangiza noneho ukaza kuyungurura umutobe wawe ukawusuka mu itasi ukawunywa. Udafite akamashini rero ushobora gukoresha isekuru, ariko ho amazi uyashyiramo nyuma. Ahangaha navuze ko ubishyira muri mixeri cyangwa se muri blender yawe ugasukamo amazi ugasya, ariko ni igihe ufite mixeri. Iyo utayifite ufite isekuru, urabanza ugasekura bya birayi neza, byamara kunoga ugasukamo amazi nyuma, ugakoroga ukavanga neza, ukayungurura, ukaza kuyanywa. Niba uri bushyiremo n'amashu ubibanzanamo byose ukabisekura neza, byamara kunoga ugasukamo amazi, warangiza ukayungurura neza, hanyuma y'amazi yawe ukayasuka mu kirahure cyangwa se mu itasi cyangwa se mu gikombe ukaza kuyanywa. Uyu mutobe ntago bawuteka. Ikindi niba ari isekuru igomba kuba atari ya sekuru yagiyemo isombe, yagiyemo ubunyobwa, ubugari, urumva nawe umutobe wahita wangirika cyangwa ukaza uhumuramo izo sombe n'ibindi. Byaba byiza uguza agasekuru kagenewe gutunganya imitobe cyangwa se gukoreramo imbuto, mu gihe udafite ubushobozi bwo kuhagura blender cyangwa se mixer kugira ngo ubikore. Ikindi rero, iyo umaze nyine kuwuyungurura ufite firigo, ushobora kuwushyiramo, ukawushyiramo mu gihe kingana n'amasaha 2, ukaza kukanywa gakonjemo. Washaka ukavangamo na tangawizi ku bantu bayikunda, cyangwa se abakunda ikinzara ushaka kugishyiramo. Gusa ibi ntabwo ari itegeko, umutobe w'ibirayi gusa uhagije, cyangwa se ibirayi n'amashu uhagije. Gusa ku bantu bakunda ka gahumuro cyangwa se kakantu karyana nk'agasenda ka tangawizi, ushana yo kuyishyiramo ukaza kubisyana cyangwa se ukabisekurana bigatangirana. Ukuntu rero unywa kugira ngo kugirire akamaro, unywa karahure mu gitondo, washaka ukaza kongera kandi nimugoroba, ariko ukakanywa mbere yo kurya. Ikindi umwe y'uyu mutobe mu gitondo, uri buze gufata ifunguro rya mu gitondo, utegerezamo iminota 30 ukaza kubona gufata ifunguro rya mu gitondo. Kimwe rero na nimugoroba nabwo uwufata byibura mbere y'iminota 30 mbere yo kurya. Ntago wawunywa ngo umare iminota 5 uhita ujya kwicara urye. Hoya, ugomba kureka ukabanza ukagera mu gifu, byibura hagacamo iminota nka 30 cyangwa se inarenga, ukabona gushyiramo ibindi biryo mu gifu cyawe, ukabona kongera kurya cyangwa se gufata icyayi cya mu gitondo n'ibindi bitandukanye umuntu afata. Ugomba gufata ikirahure kimwe. Impamvu ntago ari byiza kunywa mwinshi, cyane cyane ku bantu barwaye diabete ntago byemerewe kunywa, kubera ko habamo amasukari buriya mu birayi, habamo isukari yabyo, no mu mashu habamo isukari yabyo. Ntago ari byiza ku muntu urwaye diabete kunywa. Niba utarwaye diabete wawunywa, ariko ntunywe mwinshi, ukubahiriza gahunda y'ikirahure kimwe mu gitondo n'ikindi nimugoroba, cyangwa se byibura kimwe mu gitondo. Ngaho rero nahanyu mwigeregereze mukora umutobe w'ibirayi, urimo intungamubiri nyinshi zirenze izo tubona mu birayi by'amafiriti, mu bitogosheje cyangwa se mu mvange. Mwakoze cyane, Nyagasani abarinde, ndabakunda.